Ndabashuje inshuti za Birwa TV, nizere ko muri amahoro, natwe turi amahoro, turashima Imana, nizere ko namwe mumeze neza. Nkunda kuvuga ngo naho bitameze neza mukomere, ntabwo twabaza Imana ngo bimeze gute, nibwo bumana bwayo. None bishobora kwanga cyangwa se bukemera, kuko niyo ifite urufunguzo rwacu mu buzima bwayo. N'ibisanzwe rero turi kumwe na Mama Berwa, turi kuri Birwa TV. Nifuje kubanza gusuza inshuti zanjye zose aho muherereye, nizere ko muri amahoro. Mbazaniye ijambo rivuga ngo kwiha Imana ku muntu uwo ari we wese wakishijwe kwiha Imana. Birashoboka ko waba umumama wihaye Imana, birashoboka ko waba umusore wihaye Imana, birashoboka ko waba umupapa wihaye Imana, birashoboka ko waba umumama wihaye Imana, birashoboka ko waba umuntu uwo ari we wese wihaye Imana, birashoboka ko wakwiha Imana bikemera. Niyo mpamvu mbasaba ngo aho uherereye hose, niba uri umukristo, niba hari abantu runaka bihaye Imana, tukaba tuzi ko abapadiri bihaye Imana, tukaba tuzi ko abamasera bihaye Imana, nawe wakwiha Imana ku giti cyawe mu bukristo bwawe. Kuba tubabona nk'abantu bihaye Imana, hari ibyo bigomwe, hari ibyo basize, hari ibyo barekuye biyegurira Imana. Ariko mu yandi magambo, ntago kuba wasiga ibintu cyangwa wareka bimwe aricyo gisobanuro cy'uko umuntu yihaye Imana. Ahubwo kwiha Imana ni ukwiyegurira mu mibereho yawe yose, ukumva ko utakigenga, ukumva ko utakiyobora, ukiha Imana mu mivugire yawe, ukiha Imana mu mikorere yawe, ukiha Imana aho uri hose, ugahesha Imana icyubahiro, ugahesha Imana ishema. Umuntu wese yakubona akavuga ati ariko uyu muntu ni umurokore. Niba ugenda mu muhanda, niba ugenda ahantu, niba uri ahantu, akaba nta muntu urakubwira ati tambuka mama, titambuka, cyangwa nta muntu urakubwira ati uyu ni umurokore, uyu ni umumama, ngo umuntu akuboneho imbuto z'uko wihaye Imana, birasaba ko hari ikindi kintu wakora. Ikindi kintu nababwira, kwiha Imana ni uko ahantu hose uba uri cyangwa se mu byo urimo byose, uba uzirikana urukundo rw'Imana, ukazirikana urukundo rw'Imana, ukazirikana ineza y'Imana, ukazirikana imbabazi z'Imana, ukazirikana imikorere y'Imana, ukazirikana ndetse no ku bantu b'Imana, ukaba ibintu ukora byose utabikora mu nyungu zawe, ahubwo ubikora mu nyungu z'Imana. Birashoboka ko naho waba ukorera, waba uri mu nyungu z'Imana, ugakora ukora ivugabutumwa, ugacuruza, ubwiriza abantu iby'ubwami bw'Imana, akaba ari nka aderese washatse yo kugira ngo ugire n'abantu uhembure. Waba uri muri bisi ugahesha Imana icyubahiro, ukiha Imana, icyo uganiriye akaba ari ibyo uganira byose ari ibihesha Imana icyubahiro, cyangwa se ari ibikora ivugabutumwa ku bantu b'Imana. Aho waba uri mu murima uhinga, waba uhingana n'abakozi, waba uhingana n'abakoresha bawe, waba waje gufurira abantu bo muri urwo rugo, ibintu byose ukabikora ubikoreye mu cyubahiro cy'Imana. Ibintu byose mu yandi magambo ukabikora mu nyungu z'Imana. Birashoboka ko waba uri muri bizinesi ikungura wowe ubwawe, ariko no muri bizinesi na bizinesi ubarurwamo ufitiye umumaro Imana. Abantu baho bakwigiraho imbuto nziza, abantu baho ari wowe cyitegererezo cy'abandi, abantu baho babwira ineza y'Imana, abantu bose babwira urukundo rw'Imana, ukumva imibereho yawe n'imikorere yawe n'ubwenge bwawe bwose n'ubuhanga bwawe bwose wabweguriye Imana. Iyo weguriye Imana rero ubuzima bwawe bwose, ibintu byose ubikora mu nyungu z'Imana, uba uri uw'agaciro mu buzima bw'abantu ndetse no mu buzima bw'Imana. Ibintu byose ukoze Imana ibiha umugisha, bigenda neza. Rero nifuzaga yuko wajya ufata umwanya ugatekereza ngo ese mu buzima bwanjye, mu mibereho yanjye ndi muntu ki? Mu buzima bwanjye, mu mibereho yanjye, icyatumye nsigara kuri iyi si abandi bagapfa nkasigara ni iki? Ukatekereza icyatumye usigara, abo mungana baragiye, abakuruta baragiye, aburuta baragiye, ukibaza uti byanze bikunze hari icyatumye nsigara kuri iyi si. Niba naragiriye ubuntu bwo kumenya Imana Data ishoboye byose, niba naragiriye ubuntu bwo kumenya imikorere yayo, niba naragiriye ubuntu bwo kumenya urukundo rwayo, niba naragiriye ubuntu bwo guhamya ko Imana igira neza, niba naragiriye ubuntu bwo kugirirwa neza n'Imana ikampa agakiza, nawe ugaharanira kubwira abandi bantu ineza y'Imana. Reka mbabwire,
hari urwego umuntu aba akwiriye kugeraho akavuga ngo nubwo ibi bigiye ariko njyewe nakoze igikwiye mu gihe gikwiriye. Birakwiriye ko ikintu cyose ujya gukora cyangwa umushinga ujya gutangira cyangwa se gahunda zose ugiyemo ubanza ukaziragiza Imana. Iyo rero waragije gahunda zose Imana ntizemere, biba biturutse mu mugambi w'Imana, kuko ntago Satani ashobora kuriganya ikintu weretse Imana. Iyo Imana nubona washoye business igahomba, ntuzigere ubabara warabanje kuyereka Imana. Nubona ukoze ikintu ukabona ukozwe n'isoni warabanje kucyereka Imana, ntuzigere ubabara. Uzavuga ngo Mana njyewe narabanje nkwereka ibyo ngiyemo, nkwereka imigambi yose, ahubwo wowe wikorere. Ukavuga uti bikorwe cyangwa bye gukorwa kuko njyewe nabyeretse Imana. Hari igihe ushobora gukora ikintu ukabona ntikigenze neza, ushobora gutangira umurimo w'Imana ukabona ntugenze neza uko wabishakaga, ariko wowe wabanje gusenga. Ntuzigere ucika intege, ntuzigere usubira inyuma, ahubwo ikintu nagusaba aho uri hose uba uw'umumaro ku Mana n'abantu. Mu byo ukora byose uba uw'umumaro ku Mana n'abantu. Mu byo uvuga byose uba uw'umumaro ku Mana n'abantu. Mu migenzereze yawe no mu mikorere yose uba uw'umumaro ku Mana n'abantu. Rero iyo ubaye uw'umumaro ku Mana n'abantu, ni kwa kundi wiha Imana kumva nta muntu wabangamira, muri wowe ntihagira amashyara azamo, muri wowe ntihagira inzangano zisamo, kandi uko ugenda usenga gake gake utangira gake, ariko Mwuka Wera akagenda yunguka akabana nawe. Shalom rero inshuti zacu, ndabakunda, nizere ko mumeze neza, nizere yuko mushima Imana. Muri aka kanya rero muri aka kanya reka mbasabe mwese aho muherereye mwiha Imana. Tugiye kubana mu masengesho yo ku urwego rw'amasengesho yo kwiha Imana, uburyo twazajya twiha Imana mu buryo bwo gusenga no gufata basi isaha imwe cyangwa iminota imwe tukaba imbere y'Imana. Mutazacikanwa n'aya masengesho, tuzahita urwego rw'amasengesho tuva kuri esikariye tujya ku yindi. Tuzabanza twihane, dukurikizeho gushima Imana, dukurikizeho kwereka Imana imigambi yacu, dukurikizeho gusaba imbaraga. Ni urwego rw'amasengesho tuzatangira ku munsi w'ejo tariki 5 z'ukwa 11 kugira ngo tubashe gusoza uyu mwaka tumeze neza. Ikindi cya kabiri, kugira ngo muzi ko uyu mwaka ari abantu batabizi, uyu ni umwaka abarozi n'abakonikoni baba batangiye gukora bafite imikorere mibi, bari gutanga ibitambo, barimo guhigura imihigo. Ni igihe rero yo kugira ngo dusenga y'uburyo bwose kugira ngo Imana ibane natwe, Satani atazatwiba. Murabizi neza ko ijambo ry'Imana rivuga ngo nta kindi cyazanye Satani ni ukwica no kurimbura. Mubere maso ubugingo, mube maso mwese, mubere maso ubugingo, mubere maso imiryango yanyu. Bamama mutaryama ngo musinzire, mwizigura amahoro, musengera abana banyu bari ku mashuri, mubasengere, abari mu ngendo mubasengere, musenge mutisengesheje, musengera abatware banyu, mukubita imbaraga z'abadayimoni, mukubita imbaraga z'imyuka mibi z'ahantu mu kirere, mutwike mwohereze mu nyanja y'amazuku n'umuriro, aho zitazongera kubahengereza. Murabizi neza ko Daniel cyatumye ibisubizo bye bifatwa, abadayimoni baba mu kirere babasha kumva amasengesho dusenga. Rero hari ukuntu usenga ugahambira aba badayimoni, ukifata ukishyira mu Mana Data, ku buryo aba badayimoni batabasha kumva isengesho usenze. Rero iyo umaze kubahambira ukabohereza mu nyanja y'amazuku n'umuriro, ubundi isengesho ryawe riratumbagira rikagenda rimeze neza. Shalom rero nshuti za Mama Berwa, nizere ko muri amahoro. Tuzajya tubana ku munsi ku wundi, tuzajya tubana mu mpuguro, tuzajya tubana mu ijambo ry'Imana muri uru rwego rw'amasengesho tugiye gukora mpaka tugeze ku itariki ya mbere nibwo tuzaba dushoje aya masengesho. Tugiye gukora urwego rw'amasengesho kandi nizeye ko Imana izabana natwe. Niba unyuzwe n'ijambo ry'Imana cyangwa se unyuzwe n'iki kiganiro, ujye udukorera subscribe, share na comment. Ariko unyuzwe utabikora nk'umuhango, unyuzwe hari impuguro ukuyemo, hari icyo usaruyemo, ujye ubikora. Numva ntacyo usaruyemo, ntuzirirwe ubikora. Shalom nshuti z'umusaraba, ndabakunda. Ari kumwe na Mama Berwa.